Abitabiriye imurikagurisha ryari rimaze iminsi ribera ku nkombe z'ikiyaga cya Kivu, harimo ibigo by'ubucuruzi ndetse n'abatanga serivisi, bose bahuriza ku kuba umutekano waratumye rigenda neza, nubwo hari ibyo bagaragaza ko byanozwa kugira ngo ubutaha bazunguke kurushaho. Twaracuruje n'ubwo ubwitabire butabaye cyane nk'ibihe byatambutse, ariko uko biri twagerageje gukora. Igihugu cyacu urabizi gifite umutekano ku buryo buhagije, inzego zishinzwe umutekano zabashe kutuba hafi, nta muntu wagize ikintu abura, mbese muri rusange ibintu byagenze neza. Muri expo twagerageje gushishikariza abantu gahunda ya Dusangire Lunch, tubashishikariza gukanda *182 *3 *10 1000 gusa, ubugaburiye mwana igihembwe cyose. Twishimiye ko Abanyarwanda benshi banyuze muri expo babikoze, ubu twizeye ko tuzagira umusaruro ufatika mu gihembwe gitaha, nta mwana uzabura icyo kurya, ireme ry'uburezi rikaguma ku isonga. Byagenze neza, ariko ikintu cyo kumenyekanisha expo mu busanzwe ntabwo cyaciyemo neza. Turifuza ko noneho byazashyirwa ku rundi rwego ku buryo abantu hose mu gihugu hose bazayimenya. Irazwi ariko ntabwo byagenze uko tubyifuza twebwe. Ernest Nkurunziza ni perezida w'urugaga rw'abikorera mu ntara y'Iburengerazuba, ari nabo bateguye iri murika. Ibijyanye na expo akenshi ntabwo ari ukugurisha gusa. Ushobora kutagurisha none, ariko kubera ko wigiye kuri bagenzi bawe cyangwa wahuye na bagenzi bawe mugahuza amakuru, ubutaha ukazagurisha, cyangwa se aho usanzwe ukorera abantu bakumenyeye muri expo bakaba baza kukugurira. Ubwo yasozaga iri murikagurisha, Guverineri w'Intara y'Iburengerazuba Nibitura Jean Bosco yashimye uruhare rw'abikorera mu gufatanya na Leta y'u Rwanda muri gahunda yo kwihutisha iterambere ry'igihugu. Nk'uko byateganyijwe rero mu mirongo migari y'iterambere ry'ubukungu NST2, iterambere ry'igihugu cyacu rishingiye cyane ku ruhare rw'abikorera nk'urwego rwunganira leta mu ishoramari n'itangwa ry'umurimo. Imurikagurisha dusoza uyu munsi rero ryabaye ingirakamaro cyane, wabaye umwanya ukomeye wo kugaragaza imbaraga z'abikorera mu iterambere ry'intara yacu y'Iburengerazuba n'iry'igihugu muri rusange. Ibigo n'abantu 152 nibo bari bitabiriye iri murikagurisha ngarukamwaka, aho 17 bahize abandi bashimwe maze bahabwa ibikombe. Jean Demar Ishimwe, Unique TV, mu karere ka Rubavu.